ngo badusubize ngayo twashezwe nayo twariwe mbere nayo barayadusubiza bari kuvuga ko mushobora kuba mwarakinye nyuma y'umukino kubera sisiteme yawe yari yagiye ibintu bavuze biragaragara kandi namwe muri hano ngo mutuvuganire hano hepfo hari forte bet muze tujyeyo nimuhita mwibonera ukuntu biri kugenda nta kipe igaruka nta nubwo ikipe imwe ibohaza indi imwe ibohaza kandi buri ko irimo iravaho niko tuba turibwa turibwa cyangwa se tujya kirambye cy'iki kibazo igisubizo njyewe ntabwo mvuze ngo bayifunge ahubwo bagerageze batuvuganire bareke bino bintu byo kuzana ubujura yacu bayabitse bayaduhe nibashaka gukomeza bakomeze nibumva bariwe bazagende bo ubwabo nibumva bari kurya bakomeze bakore kuko ibi bintu bihombya bamwe abandi bikabatunga Thank you.
turagira ngo dukomeze gukurikirana kandi tugakunda cyane kuko fotore uri hano nayinjije ngo umfate ntago wahise ubifunga kandi ahamba ngira ngo nkore introduction y'ikibazo wahise ukira bitema ngo nkore introduction turacyari hano i Remera ku gisimenti hano muri kampani imwe yo kubetinga bita Fortbet aho dusanze hari akavuyo gakomeye k'abantu bavuga ko bateze bakarya ariko iyi kampani ntibishyure kugeza ubwo hashize iminsi itatu batarishyurwa ngira ngo dukomeje gukurikirana iki kibazo kugira ngo tumenye umuzi wacyo tumenye n'impamvu batishyuwe dukomeje kuganira n'abandi bariye bavuga ko batishyuwe abantu baturiye amafaranga menshi none wowe uragira agatike kamwe katanagaruza nibyo bakubwiye katagwa nibyo baguhaye n'icya cumi cyabyo kukwishyura bikanze ahubwo twasabaga inzego na perezida yadufashije bino bintu bakazabifunga kuko byababaje abanyarwanda benshi turasaba inzego zibishinzwe ibi bintu bakwereka ko ari ugahita ko kumva ko umubye indagara z'abana kemera kuyakira nawe ntagiye ari makumyabiri byashobotse byabereye kandi hashize imyaka yaba muri itatu batubaga iyo utsinze kuki ntishyurwa kandi ibyo nahisemo ugwishamo gatatu iyo utsinzwe ugashyira muri kuberi ukisohokera ubisohokana nta muntu ubwira ati ndariwe ahubwo abakozi baba banagushura
Arebe imyaka baturiye reba moto yange ya mbere yaragiye. Barimo yakubye ngo ya RPF yange yaragiye. Bihanganirwa gusebwiye. Imaze kugenda ubu ndiho ndarobiza abantu. Nazo na maze gushwana n'abo. Iyo ngiye ku New African Gaming ndiraguyise. Nari yasambi n'igicenga na sura sanga. Ngavuga ni aka kaparire kangashireho kubera yenda. Nabonye nande. Bitanu bya posi. Reka mbyaza mutaba nabonye senkani. Abantumpe. Je wiyanje ndacyaparikana nawe. Ngo ahitanye bikira ariko kubera afite permit simburo mpindi. Ubona ubu ngubu siganjya gutwariza abakora abo hafi nibakimaka. Kubera bavuga ati arahita yijyana ku site. Nabaye umunyama umwana mu rugo kugira ngo akubone atavuga ati papa murawo kandi kandi urumutase munani yasubiye umutinye twariza abantu neze yawe wayitwara ye yawe wayitwara barayiriye amafaranga mamwe yashoye kugira ngo yunguke agahomba mugakomeza ikubere none se yabakuri no aho ngukiye se kubatse ari kivuga ati byo cyo bizakunda iki gihombo twaracyeme ari kivuga ati nzagira ngo ngaruze papa nyine tugeze mu nyungu bigenda ubwo biterwa n'iki tugeze mu nyungu cyizutaho niba ari kuba imyaka turi we wagera mu nyungu niwe amari imyaka umaze upetinga ukongera ukayimara ubakene waba utaragera mu nyungu twabaye intoki ahantu hose amafaranga Je suis un peu plus de temps. Ntabwo nanaguze ubusa ku busa ariko mfite hano. Nanaguze ubusa ku busa. Ndatega.
ukajya muri ubu buryo ukishyura ibindi wateze bitarimo narabiriwe ibindi ndarya utego ubupari bwishi bunyuranye ibyaribo narabishanyuye sigarana ibyari ese ayo nariwe uretse gatoya niba ibintu byanjye byarari mubona ari winning ticket iyo byariye ni icyatsi kibisi iyo bitariye ni umutuku already pari yanjye yabaye winning ni gute utanyishyura ukaza kumbwira ngo ndagusaba amafaranga wa betinze kugeza ubu hari ikintu utari wumva afande mwereka gufasha mba baragufasha aho ngaho afande ikintu ugiye kudufasha aho ngaho mba wambwira ikintu mugiye kudufasha ngira iriya taburo barucururizaho niyo tugiye kugenderaho turiho amategeko yayo ya minota yavugaga niyo tugiye kubara tubarane na ya matike nidutsinda duhombe nituyitsinda batwishyure badukorere hano ngiyo taburo yabo ibyo bintu arabyemera Gracias.
naragurishije ibintu byose narabyanze ayo mbonye nambaye bodaboda nari mfite moto zanjye none nari muriye miliyoni imwe nari mfite ubushobozi bwo kuba nagenda nkagura iyindi wenda nkisubira kuko namenye ibanga ko ari ibisambo dukina n'ibisambo inzego z'umutekano zaje baduha igisubizo fote beti dusubiza ko ngo tujye dutange ikirego cyacu ngo muri minikomo kandi minikomo ntago ntango ariyo twashese nayo kandi icyo gihe abashese bakanariza nabi bakaribwa baragiye kandi mfite ipare eshatu icyo gihe banyishyuyemo 300 adasigaye barambwira ngo amafaranga arashize ngo genda mu ngongo mu gitondo uze tukwishyura amafaranga asigaye niyo naje kwishyuza abayanyimye ndagafite kuko narariwe kandi narimbigize imana ngiye kugaruza ubuzima bwanjye inzego za leta zisaba ni uko babifunga bikagira inzira kuko ibyo bazanye mu gihugu nta nyungu bidufitiye cyangwa bakatwishyuriza amafaranga yacu twariwe bikagira inzira tukabimenya icyo tubitekerezaho numvise aragiye kandi barabibonye abari mu babo ntabwo nzi amazina ye ariko akora ahangaha n'ubundi ni umukozi wa forosi n'inyundo ndahazi kumonya kubita ubwo utabeshye kubisa kubabimenya inkubita n'undi aba baturiye nk'aba bose babireba icyampoye nabaze kuri mufunga imiryango ntubite ikibazo ukanyuta dufashije ubwo tubaze nde ntabwo rwose agiye kure ahise afata ku ruhande ahita akubita ntabwo agiye kure pe kandi nazo zirimo zirareba bibereye mu ruhame ntabwo bibereye ku ruhande abaturage ngo barimo barabireba nazo zayibonye ndetse yaje no kwisobanura kuri iyi modoka ntandaro y'ibi bintu n'ubwambuzi ku batsindiye ibyo babemereye foroza beti yego nawe wari warakinnye wari wariye amafaranga nari niba navuga ngo niki twebwe twahisemo turi nk'abantu nka batanu dukinira hamwe dukina amafaranga angana n'ibihumbi 510 ntibayatanga baduha 190 babahaye make yego ayo twakinye ntabwo baduhaye ngo barikeye nabo ngo bari bakeneye numbaza ukuntu ye mafite ukuntu babibonye n'ababyumvise bityo rero ibyo byarandenze si nk'uko ko nivuga ukagira agahinda wakabaye umbaza ko warenganye kandi ntiwarenganye nawe ukabivuga nk'umuntu ubona narenganye rero niba ubona narenganye mbaza amazina mwita umusazi niba ntarenganurwa ni umutekano muzireba ahangaha nese ubu sinarenganye ntabwo ubibonye nese ubu yarenganuwe Ngufashe. Banze kumwishyura na mu nyungu. Umuyobozi mukuru, umuyobozi wungirije. Mukuru wungirije.
Ibindi. Ibaze gutanga amafaranga yabakwizeza icyo bazaguha. Hano ngaho ntege 10 kumwe n'abantu. Ibi bivamo inkuru nyinshi.